Ni generous 44 ati narutugurukura gurusumbije nabirenze tu mba mbona ntabirenze ibyo bintu are you sure ko nabirenze oya nabyatari nabyatari ni karibu ni fresh murakoze cyane kujya cyane muri BTN ndabona ebana bifunze nawe nta kibazo nta nagitso mbaye umugoroba rero je nakunze isaha wambaye ah merci ndo mu artist cyane bana apaka kuko kamusigira mana gaba star mana ndaza kumuremera kumuremera kusa uto imanukira nawe vuba vuba ariko nawe ibyishimo nyine ntabwo yabikwima ah yarago yabije ari fresh generous reka twitangire vuba vuba twihuta generous 44 ni muntu ki umuzika wawe kugeza ubu wautangiye ryari ya muziki nawe utangiye urebye kera mu bwana niga primary ariko njya muri studio bwa mbere ni muri 2010 uriya mugabo yeretse gusohora indirimbo bitigare Mico the Best niwe wandikodinze bwa mbere kabisa yeah mu 2010 2010 2010 ah no bari fresh cyane ashize imyaka igera mu 10 n'umuntu agacemo karimo 10 ko kuri Tax Nation yeah Tax Nation akwari ni niba hari n'indi group niyo watangiriye na Tax Nation cyangwa watangiye ukora je natangiye muziki wanje nkorana na crew bitaga Famous Famous nza kwivamo nerekeza muri Tax Nation bitewe nuko arantu uva burebye imikorere yaho kajya ahisumbuye kugira ngo muze gukorana fresh ya no kuvuga ngo bose nubwo zari crew ebyiri zitandukanye ariko kandi bari bafite imikorere n'iritandukanye rero nza kujya muri Tax Nation mu nyuma wenda turaza no kwigarukira twihuta cyane ariko badufashe kujya baze no kutwereka ku nkweto kwanza tujye kuri Shoe Game tuanze turebe inkweto umugabo yaje yambaye kuri uno mugoroba mu gihe wenda tukiri kureba ku nkweto inkweto yawe inkweto naka Nike naka Nike naka sneakers estimation bihagaze gute ku biceri ni 170 by'amanyarwanda cyane amadolari 100 bimeze gute no kuvuga ngo hasi nambaye akajana Hasina kajana. Kabisa ari kama franchise abastar namwe. Hasina kajana kabisa. Ejo ndari mapanga uko ariko ngabona. Kimwe tunaga ariko ngo ndaje kubira zisa neza. Reka tuanze tujye kuri generous nono nyawe. Yawo. Urumva iyo watangiriye 2010 urakubise ukubise hit watangiriye ukabise ukavuga uti no hit nanjye ariko narabiteguye bicamo. Ni iyi. Ya ubundi twakubise indirimbo ndi kumwe na Tax Nation iza gutwika cyane. Bayitaga muhima abantu baziyo ndirimbo yaje gutrendinga cyane abantu bazi no muhima batuye nuba USA akahita avuga ati ah right munyibukije ibintu bya kera iyo ndirimbo rero yaje kuryoha cyane ariko iyo navuga yaje gutrendinga ikaza gusa nka yaje kuba nk'indirimbo y'igihugu indirimbo bita kukagari ndabizi rubanda mugira mayeri ibintu nk'ibyo reka kugira ngo tudatinda Jacobine yeah. uyu mugabo twamwakiriye reka turebe ku kagari tugaruke tumujyeho neza yeah. ku kagari ubundi turebe ko tuze turebe ahantu ibyishimo byatangira kugira ngo nyine noneho na industry n'urugendo rwose general afite muri iki gihe ibigeze 2020 kigwana ku kagari ni yaryari ku kagari ndumva ari 2016 gutya 2016 ishira 2017 reka turebe ku kagari kuva kwa generous 44 wibutse kari the play kuri BTM TV alright ni generous 44 yeah ariko rero ku kagari nayo ishobora kuba nayo harimo ikibazo dari byagenze gute kugira ngo wandike idea no kuvuga ngo ibintu nyine tujya gushyira hanze cyangwa duhanga turaba hanze no kuvuga ngo ubushaka kuvugira society iyo urimbye ikintu hari abakisangamo bakumva ari bo uri kubwira donc hari igihe ushobora gukora akantu ukavuga ati njyewe Blaze nikundira kwinywera ka Fanta cyangwa se ka Energy ariko umuntu akabigeraho ikibazo cyane noneho ukabishimangira ukavuga ati noneho ngiye kunywa Energy uba barajyana ikirego shasha Jacobine noneho uze ibyakomeze bimwe n'abantu umwe nanjye barantu mbwiyemo nako uzajye ku kagari cyari cyo nababwiye eh generous reka noneho tuze nyuma ya 2016 generous ukoze mizindi hit yeah Bibiraza gutuma mitangaruka muri Tax Nation. Yeah, one nation. Waje kuvamo gute byagenze gute kugyanga habeho. Cyangura cyarimo iracyari. Nuko kuvuga ngo Tax Nation ntigeze ivaho kuko nyirimo dukorana nka crew. Crew ku nibiteye ushobora ko wakora indirimbo ku giti cyawe ntago ari nka groupe bibe groupe cyane. Ntago ari nka Urban Boys cyangwa bize kuba ngo Dream Boys ngo bibe groupe. Ni crew. Crew ushobora gukora ku giti cyawe. Mugenzi wawe agakora indirimbo nawe ukayikora ariko mukaba mwanagaruka ko mumeze muri crew mukaba mwakora indirimbo rero Tax Nation irahari
irahari nk'ubu ngo mfite indirimbo na mirabyo bitanda twika vuba tuzabaze na video yayo ukuvuga ngo rero turi kumwe ndahari ngende kumwe nayo Tax Nation kabisa wenda Tax Nation ubwihari kugeza ubu Tax Nation irimo abantu bangahe Tax Nation ni abahungu batatu yego dufite n'indirimbo hano mwajyaga mukina bita batatu ku butaka yego batatu ku butaka niba mu ifite hafi muze kwibakenera ariko Tax Nation irahari irahari na kibazo harimo generals harimo n'undi bitaron critico okay yao abo bose barahari barahari abagenga umuziki bari kusurika fresh cyangwa umuziki umuziki ya tubona wo urimo bagiye mutundi tu business wo gatoya urabona nago akora umuziki gusa ngo uvuge ngo nicyo nshingiyeho nta gice ni for ukubanza ukamanza ugashakisha komande ugakaza no kugaruka mu muziki kuko umuziki ntage inganze saze ubu ngubu rero bari bari mutundi tu business kuko ubu ngubu bagarutse none ndumva abintu bimeze fresh barahari bugiye kwabona ubaje kuri coding ibindi bintu bishaje bishaje ubutwara biri codings ahubwo asigaye kubiririzinga kabisa reka dute twigira Jacobine harakano rije kumubaza nabonaga umuseke hano rwose nge twagize amahirwe cyangwa se umugisha wo kukwakira hano TV kuri the play show hanyuma hari ibintu mu minsi yashize byagaragaye niba ari this niba ari byo mwari mwihimbiye weze bize mukadafu abantu bakavuga bati noneho iriya ndirimbo irimo yitwa ntabirenze harimo n'izina rye ntibari muka nyibintu bimeze nkuko nguko nyuma yuko yari yasohoye indirimbo nawe yamano yuko nawe yari yasohoye indirimbo avuga ati yurenze uburenze hanyuma ugahita usohora inde bakavuga ati noneho ntabirenze kangwa nibyo mwari mwipange byagenze bite ni ukuvuga ngo ura mugoro buri twarakoranaga mukadafu twarakoranaga muri muri studio imwe yo kwa Shan Breeze ari jamwanye ndi jamawe ariko turavuga tuti noneho hip hop tugiye noneho icyo gihe abaraperi bari basanga bo bacecetse reka dukore cyane dukore natwe duhe umusanzu wacu rubanda bagira ikintu nyine bumva ko hip hop ni injyana iri mu mutima amagambo menshi abarimo bagakwiye no kuyumva nuko rero aririmba indirimbo avuga abwira abantu be yuko arenze cyangwa se nawe yifite confidence za cyane ngiye ku giti cyanjye mpita numva ari nka over confidence kumva yuko uruwa danje byatari nanjye rero ndema abandi abantu agatima mbabwira ngo nta birenze nta muntu ukurenze ufite ubwiza muri wowe ufite amafaranga muri wowe nta muntu ukurenze mu by'ukuri ndavuga nti nta birenze nuko iriya ndirimbo yaje nyamara ntago ari disi kuko nyuma yaho turicara tukaganira tukasoma agafanta agafanta turagasangira ikibazo ntikirarangira hanyuma ikindi kibazo cyerekeranye n'ibyo ngibyo hari abantu bajya bavuga ko rap cyangwa se hip hop abantu bayiririmba biryoha cyane iyo hajemo guhangana biba bimeze bite nibyo koko biryoha hajemo guhangana ubu ngubu bimeze bite urebye muri meaning ya hip hop bisanga bya bindi bya kera bya kera byo no kuvuga ngo hazamo guterana ubusa abizi yabo muri groupe cyangwa se mu itsinda iyo umuntu bamuteraga ubuse yari mu itsinda cyane akavamo arakaye bamwitaga igifura twe rero kuri hip hop nabyo bigarukamo cyane ko hip hop akenshi ni umuco harimo ibintu nyine bimeze neza nka bya bindi bya kera by'abanyarwanda rero muri hip hop guterana ubuse ukaza umwe yita kingi unda kaza avuga yuko none ari umwami ndi niki nta kintu bitwaye ubwo biryoshye injyana bigatuma abantu ahubwo bakora cyane uyu munsi rwakoze ibiri hasi bakwemeje kuri ibiri hejuru abantu bamagambo meza bumva ibintu by'ubwenge rero nta kintu kibi kirimo kuko ntago bajya barwana ntago bajya barwana ahubwo muri flow nibwo bahana kugira ngo barebe ninde uzi kurapa neza Yeah. Right. Like that thing. Yeah. Let's go straight to the point. Hanga dufite Generals 44 muri the play kuri BTN TV. Generals hari kintu kimwe cyihutirwa. Rocky Entertainment mupfana iki kuri ubu ngubu. Rocky Entertainment navuga yuko ari management iri kundeberera atari nge nyine irimo nabandi basani. Papa cyangwa aracyarimo cyabarumiro. Umupampe arimo, umupampe arimo arimo cyane. Mumaze kujya abanzi bangiye kugeza ubu. Urukubwa ngo hari habanjemo ngewe. Papa cyangwa nawe araje. Yego. Urukubwa ngo nindi minsi
n'umuntu kwangira kwaguka n'ese ndireka mubase bro wundi nkaburi ya rekopa budi wenda arukura umukora mwana namwe gahunda zanyu zimeze neza ariko ranje ndazuba ha buryo merci beaucoup kuburi yange mba mbona arikumva ari slenge mwana nyinshi rikumva ziva nyine kwa kimomo nange gatari mukabivugana nabo kista twimanukira kimomo buri ya cyo kwimanukira saba hana slenge za danje oya patro duhana slenge kuko akenshi usanga baraperi twe tugirana slenge za danje buri ya afite slenge ashobora kuduha dufite zo yo twicaye ubundi tutotumeze neza nago abura aga slenge no kuvuga ngo iyo mwicaranye mu mumeze neza ya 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 reka twihute aha ngaha tujye guhita tujya kugihangano cyawe gishyashya tutagiye kure indirimbo yawe uyu munsi tuzaniye kuri uyu munsi ni yihe idea yaje gute byose kujya ubirambure none abanyarwanda bamenye ngo bimeze gute twirebe abanyarwanda ni ndirimbo mbanje kubashimira kwanza kuba batwakira bakadutega amatwi bagakunda ibihangano byacu indirimbo iravuga cyane ku mukobwa nabengutse cyangwa se kubona nabura umwana muri za mvugo z'ubu nkavuga ndapofotse ndemeye nkubisimangase yaba bamenyere ko abaraperi badakunda kuba bashobora inganzo ya bitajya mu gutereta cyangwa se kuburibwa ku bintu by'urukundo ariko indirimbo yo mba mvuga ku rukundo mvuga umukobwa nyine nakunamubonye nkumva namugira ine yambere inshuti kandi ngamubwiye ati komiyoji indirimbo bayita komiyoji yakozwe n'um producer wo muri Unlimited Records bita Odilo shout out ya bro yakozwe na Badman bakoze video method Badman now shout out to nigga kuko yababikoze neza audio video kandi ndasaba abanyarwanda bakomeze bayirebe bajye banayisaba dukomeze turyoherwe konena ndudu challenge reka twihute tubanze tukarebe tugaruke na no general satubwira byinshi kuko ngino video wabona wenda nk'umwana yabwira ga byarananze reka tubanze tukarebe wabona cyabyaranutse wabona cyane ifi wenda urukumbi nako nge ndasahasi bro nako nge ndasahasi reka tukarebe twihuta cyane kuri BTM TV ni call me your G ni generals 44 all right call me your G nukuva kwa generals 44 one and the best one abantu bakora hip hop hano nago twa nago muri unlimited turi gushishura byose wanje rega ubundi nini n'umuntu kiza amahirwe ukanacuruza buri Jacobine akaba aratwitsa ari imaruki Jacobine nawe ari kurekira nawe uzi tubwenge bwinshi rega twikomereze Jacobine kintu ngiye manchima nuko havuyemo product nziza ikindi ni murakoze cyane video creativity nini wazanye igitekerezo igitekerezo cyazanywe n'um producer uri gukora cyane video zanje ni kwa ngo mfite album muri Unlimited Records hamwe na Odilo Pro ariko dufite kandi n'umu video producer bamwita Method Badman rero afite ubwenge bwinshi nange afite ubwoba ubu ngo ama video agiye kunkorera mugiye kuyabona iri ya video nawe yarafite creativity ntazi byari byo yankubisa amarange mu biri wose ndavuga nti karabaye ngiye gufana kitwa tugize ngari muri neje nsikara hano akonje mu muri Europe ubwenge bwese cyangwa warambutse ibyo oya yagiye muri Kenya kuzana amarange kabu hariye aragenda arayazana tupanga ibintu ariko wabavemo byibuza video igaragara neza ibintu byose yashaka kugera kukiza urasurviving urahatana havuyemo ikintu kiza ariko nubwo cyadutwaye imbaraga ariko cyari sawa Method Badman ewa n'umugabo wakoze ibintu byinshi Metode. Ubundi zino video, isi video tugize amahirwe zikajya nko kuri Trace Music. Ibi ni ibintu abavuga ati ku Rwanda ubundi. Creative birenze. Ikindi kintu gihari nuko twibukiranye neza nuko green screen kugeza ubu abanyarwanda baze kuzimenya ni bakeya. Ikindi tugiye kuri Trace Music nyine muri South Africa abantu betaona ko generous n'undi munyarwanda none uje none uko. Ah, tiyana. Komiyoji. Komiyoji. Yo. True story. Umwana. Byagenze bite umwana nanjye nishizemo kuri true story mpumakanire umwana nanjye cyangwa yaranze wabona wenda no nawe ngo ibyo dukora urumva tuba dushaka no kuvugira abandi badashobora no kurapa wenda cyangwa se kuza kuririmba si kwa ari umwana nayo ifite runaka inspiration uno kwa ngo ire biriya mitoma ari kwa mukatiruhereye ngo be ndakubona nkaba
umutima wanje nawo ugatera vuba nubwo iminsi ivuguta nta mivuba mbonura kazuba kandi nagutsindira nokuvuga ngo uwo mwana se yakwangahereye subundi ubwo ngubwo subundi byo bintu atabyumvise ubundi yazumva ya ntazi yo bro none se reka twihute ufite project zigiye kuza nshasha muri unlimited ariko nyuma ya Komiyo G utegereza iki nyuma ya Komiyo G murategereza indirimbo bita sinkangwa nibihe urabona ko nari inkozi ari y'urukundo hari ni ngomba gukurikiza indi none igaruka kurema abantu uzakangwe nibihe kuko uyu munsi nta kurutava na kurutagera video rero muyitegereze nka 2 weeks nabwo nzambazana mu muziki uryoshye wakozwe na MK n'undi mu producer nawe turi gufatanya muri Unlimited Record ebenge biraza gutuma tugira ikizere cya hip hop ejo hazaza yubonye hip hop anigeze kugeza ubu hip hop urabona iva hijya he ahantu iri kuvijya ni heza cyane kuko akenshi noneho uri gusanga arimo abana bari baba gene ntagara abantu bafite gukonja cyane muri bo barashaka gukora cyane kandi bari kurimba wenda ibintu bisobanutse ntago ari kurimba bose bamenye kuririmba kwa kandi ibintu byiza kabisa wenda za true stories awe bavugaga sha generasi ya ziyakanye ngo ni ziyakanye true story ngo kavukire si yawe kavukire ni yanjye n'umujama bita King J ibintu nk'ibyo something like that Generasi n'icyo wisabira abakunzi bawe muri rusange ndetse unababwire ino ndirimbo yawe bayisanga ku YouTube channel bagahita bakora subscribe n'akazogera vuba vuba ngo chwing okay murakoze cyane reka mbanze mbashimire ko wakomeje gukurikirana ibintu byanjye bakanabikunda ko maze kugira inshuti nyinshi kuva nava muri uyu muziki kandi za kamara kenshi rero nkoresha YouTube channel ya CEO wanjye cyangwa se uri inyuma ya management yanjye ni Rocky Rocky Entertainment nibo bagenda bagakanda kare akazogera indirimbo noneho dukoze bakajya bazibona bajye no kuri YouTube channel ya Rocky barabona ino ndirimbo abantu bayishaka cyangwa se bakunda umuziki wanjye kandi kinabibutsa ibintu byinshi bikora kuri Instagram umufana wanjye koko wanyimariyemo cyangwa se uvuga kuri amutipe aririmba neza bajye kuri Instagram ni Generous 44 official Generous 44 official n'izindi platforms zanjye bwite bose nuko byanjye Generous 44 official kabisa bro reka ngushimire umwanya wawe wafashe kuva mu rugo burya nago byoroshye muri iyi minsi ndetse dore ko ari iminsi itarimo n'ibitaramo ibiceri nabyo ntago ari sawa ariko ugafata umwanya kitabira ubutumire nk'ubu ngubu kuba twakuzanira ikintu reka muri rusange nshimire BTN nshimire Jacobine mwakoze Blaze umuvandimwe wa kera DJ Colombe muri screen kukureba nawe sha wakoze byatari n'abandi bose n'abatekinisiye b'inshuti y'abantu mwakoze cyane kudutumira alright asantana reka ngushimire nawe twabanye kuva ku isaha 12 zuzuye neza mwifurize umugoroba mwiza mwubwire ko Imana igukunda kurenza ibindi bintu byose tuzabana ku munsi wa kwa kane 6 p.m. same time same place Blaze and Jacobine alongside the official DJ Colombe of course Trezor na ile n'ubwo mara bizini ni iteka ryose na cyayutse Imana ibamere umugisha kandi bandi nire tuzabure kwa gane umunsi wa kwa kane Blaze up Blaze up